ariko nyimara kubyara umwana wa mbere umfite abana babiri yego mama baze nyimara kubyara rero umwana wa mbere nara deprimé umwana arimo harabana bari rijoro ryose njye cyo gereraga nijoro tugaheka tukazenguruka inzu ego kumanywa yagaryamye tutamenye ko dufite n'umwana mu rugo rawo makuru ibintu byose urabizi wajya gusukanya kumanywa nka bwoshwe nijoro nkasambira abashyitsi batashye ko umwana ngo ndayizi neza pe yego igisekeje nuko namenye ko ariyo nyuma n'aso mugana bimenye gute okay agahinjo gasidire cyane ugira ubwoba yego njyewe najyaga kumva umfiriza cyangwa hashyira gutya nkumva kuka kasohotsa we mbese uba umeze gutya ntago ntabwo umutima uba uri hamwe voila ntabwo umutima uba uri hamwe ukagereranya ukavuga se mufashe nte yego ese wenda ntakeneye uzi ukuntu uba ukeneye ka masaje hano mu bitugu oh. hari n'abantu babura amashereka wamukandira gutya mu bitugu amashereka akaza uwo ni njye cyangwa nukubera kukunda amasa kuko nk'ubu njyewe iyo situwasiyo ndi kukubwira y'ijoro n'ibiki byose iyo durenda ndayivuga nkayibuka yego niba ari umuntu wabigizemo uruhare rero ngo bimere gutyo wenda utaragufashije ntabwo wabyibagirwa yego byaba na byiza cyane iki kiganiro mu cyumvanye n'umutware wawe mu gihe wari ufite depression wajya gurira cyane hari n'igihe umwana yareraga nanjye nkarira ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV show nkuko bisanzwe turi mu busitani bwa Saint Paul ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza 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 cyane kandi bwisanzuye ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye hari ibyo kurya byiza hari resto nziza ni ahantu heza cyane ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane hari n'ibyumba byo kuraramo uramutse wifuza kuhindura aho wari usanzwe urara ushobora kuza hari ibyumba byiza cyane kandi n'ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira ibiganiro byacu bitandukanye byo kuri Rose TV show mbaye ikaze nanone mu kiganiro cyacu cya none njye nitwa Rose Nishimwe nakiriye umuntu w'inshuti yanjye kutangiye kunseka ntabwo inshuti yanjye oye mwari mwaduha ikaze twabaha ikaze murakoze Rose TV show turabasuhuje bite ni sawa sha hano hano ni makumbuye uri kumva akayaga uzi ko tumaze igihe ni ukuri hashize igihe kingana iki ntaza hano uzi ko ashobora kwashize nk'umwaka numiwe twari twarapfuye iki kutantumiraga mumumbarize mumumbarize kandi uzi ko ikiganiro twakoze cy'ubushize hari umuntu ugeze kuvuga ngo nzagusaba ngo uzajye uza buri ubone mbari cyumweru mbari buri kwezi ayiwe ngo kugira ngo tuhereze impuguro zo mu rugo reka ehe oh murakoze ntabwo nabikubwiye mba navuze byinshi uzageza ryari Antango ikaze murakoze cyane urasa neza cyane murakoze cyane ariko cyane oh urakoze cyane uzi ibintu byambayeho eh ejo navuye mu rugo nambaye agasengeri imvura iragwa mu rugo nsubira kufata ikintu cyo kwijohiriwe hakonje mana ubinyibutse uyu munsi mva mu rugo nabwo hakonje mu gitondo nazindutse saa yine zigeze mbona izuba riri kuva nambaye gutya mba warumbwire ibyo bintu bikubayeho bigenza gute ubu nashize ubushye bwanyishe ariko nihanganye nihanganye kuko nyine niko nambaye ubwo rero pole pe nihangane ariko humura mukanya haraza kuza gukonje akoze umva kirimo igigutenguha yeso cyane uri kera nkunda amabuto yego kera nakundaga buto n'uducupa n'amamanto kera nkingana nka hoze agataye yego kwereka nzaze kubifata ari mvura mbese biri uko byagukwira aho kuzi ko ari byo nukuru zazi biracyari ngo nicyo nzaba nambaye buzamenye uko byagenze nka saa tatu saa yine nari nambaye gutyo nifunze nyine mu gihe cy'imvura izuba rikava wambaye bote gutambuka mu mujyi nakoraga ku isango gutambuka mu mujyi na bote ku zuba umva uziko mbese mbyibaza gutambuka mu mujyi na bote umuntu ahita akwibaza uyu muntu bimeze bite ubwonko bwe bwimutse ariko bwagiye ku burusiya cyangwa ahandi ntabwo tukibana mu rwanda ntabwo bwitandukanije nawe
atangiye ari abantu ubwonko bujya bwitandukanya n'abanyiramo nuko cari gye cyakoze bibaho klima zacu zirahindagurika ari gye nanyaga mvuga ngo hari ngira ngo umuntu agomba kugira igenda n'imyenda ibiri uwo mumvura nuwo kumanywa kugira ngo hari ikirere kigutemwe mwese ku kirere kiribuze kugenda uze kuza kugendana nacyo ariko ntabwo byashoboka ntabwo byabivamo umeze neza meze neza cyane duherukana utaraba brand ambassador reka ni present nitwa Antoinette Rose kuki utam present ariko reka nivuge rata muraho neza nitwa Antoinette Niyongira ndi umunyamakuru ubimazemo imyaka irenga icumi nkora kuri Kiss FM ndi brand ambassador w'ishuri ry'inshuke ryitwa Isaro Nursery riherereye Kicukiro umva ni ryiza shaho ni ryiza none nyitwaraho neza abacuti bawe ndabaha ese y'ibyumweru bibiri ku buntu batwara abana birirweyo uvugishije ukuri ko Imana batishyura niba hakunda bazahaguma niba hakunda bazahaguma okay yitware neza cyangwa uze kubivuga muri komere yereko mu byumva mwabamama ibyumweru bibiri ku buntu urumva twakira abana kuva ku mezi atandatu yego hari gihe rero umwana tuvuge aba udafite umuntu umusigira cyangwa umuntu uri bumusigire wenda utize niba ari bumuhe ibyangombwa byose ari uko ari bubimuhe tujye tubona amavideo y'abakozi bafata n'abana bose ariko abo n'abana babi yego noneho ugasanga utashye wahangayitse hari ababyeyi bagira igihunganishimo yego Rose kidori kidori ubundi umuntu anyuse nishimwe abahanabakunze urumva ku buryo ntabwo ubuhamye ntabwo ufite umutima uhamye hamwe ntukore neza byose rero twakira twebwe kuhera abana kuva ku mezi atandatu umwana utangiye kurya nyine ukamuzanana n'amata kuko bataratangiye kunywa amata y'inka noneho tukamwirirwana ukahera mu gitondo isaha ushaka kuva saa moya turaduhari gukomeza kugeza saa kumi n'ebyiri za nijoro ibyo byose akazi ku bantu bakora akazi kuko ukwezi akenshi baba bafunze saa kumi n'imwe n'igice tubaremo na mbutayaje turavugana mbese turi flexible urumva rero uzana umwana uwo mwana akahirirwa buri mwana bafite umuntu umwitaho umwe buri mwana ntabwo ari ukuvuga ngo mfite abana batatu bose ndi kwita kuko abana bangana gutya bakeneye kwitabwaho pe kandi wamusize kugira ngo tumwiteho kurusha uko byonaga yego urumva rero sha niba ufite abana ushaka gusiga ubazana ibyumwe bibiri kubuntu ni ukuri iyo gift nyihaye abantu nabangana iki guhera ku mezi atandatu oya ndi kuvuga abo bantu amuhaye iyo mpano ababishobora bose urumva niba benshi tuzagabanya abaza mbere kame ngo baye 200 ntabwo twabana bo tubashyira kimwe tuvugisha ukuri ariko abaza mbere rwose ni ukuri pe okay iyo promotion ndayitanze harya riherereye he Kicukiro sha niboye urabona uyu muhanda bari gukora ese kukina narikize mu Nyamata kuko ari wanyu uravuga nzagira umuntu wo kugeza ryari koko namenye kubikunje kubivuga ni Kicukiro kuri uyu muhanda neza umanuka bari gukoraho ukatari ugahita ugeraho niboye ni hafi cyane aba mama b'inshuti zanjye rwose murabyumva ko babahaye promotion y'ibyumweru ibi bibiri muzagende mubivuga ukamusiga umwana ukareba umwana yisa hari abana nyine batabaye ipanuye kubera ko ntasohoka ntahura n'abandi bana ukareba impinduka wabona dukoresha ururimi rw'igifaransa ubikereka muri materineri ya gatatu niho tuvangamo n'icyongereza kugira ngo dutegure umwana kujya muri primaire aramutse yize mu cyongereza ubwo rero ni karibu mu isaro Nursery okay na Antoinette muzamubona bifuzaga kumubona isha nzabakira ni ukuri pe okay mbuze kuza kubitubwira muri komante abifuza kujyayo hanyuma nzabahuze na Antoinette hanyuma ubageze kuri ku ishuri yego mwabyumvise ko babaye promotion y'ibyumweru ibi bibiri muzansengere natwe ubucubusa ukuri mba reka tugaruke reka tuve rero kwamamariza oya nta kibazo ibi ngibi urumva impamvu iyo promotion biragora gusiga umwana ahantu utazi bitizeye mpe nanjye nabanza kuvuga buriya se bimeze bite nyine uzaza urebe uko bimeze ibyumweru bibiri ntabwo tuzakwishyuza urebe uko ubona umwana akunda uko ubona ameze ubundi nyuma y'ibyumweru bibiri ni uzadesida ufata icyemezo wagenda wahaguma ntabwo tuzabifata nabi rwose iki ngiki rero kigiye guhita kinatujyana n'ubundi ku byo nifuzaga ko tuganira twari turimo kuvuga nyine kuri ku isaro isaro Nursery n'ubundi n'ibijyanye n'uburere bw'abana tugera rero guhita n'undi twerekeza kuri ku bijya gusa nabyo ariko nanone
bifitanye isano ubundi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ndashaka ko tuganira nk'umubyeyi umubyeyi bajya bakunda kuvuga ko hari abantu benshi nabyumvanye n'ubushakashatsi burabivuga hari n'inshuti zanjye nyinshi twagiye tuganira bakakubwira ngo nkimara kumenya ko ntwite nagize depression nkimara kubyara nagize depression ibyo bintu nk'umubyeyi wowe wabinyizemo nkimara kumenya ko ntwite sinagize depression narishimye ngewe kuri njye ariko nkimara kubyara umwana wa mbere wumfite abana babiri yego mama banze nkimara kubyara rero umwana wa mbere naradeprimye ariko birasekeje ntabwo nari mbizi ko ndi mfite depression icyo gihe nari mbirimo urumva bwari ubwa mbere mbyaye ntago nari nzi ngo ni ibihe biri normal ni ibihe bitari normal yego nari nzi ko nyine ubwo narababaraga nkumva ko wenda nari busubire kwa muganga kumubaza niba biri normal ko ndi kubabara gutyo nkumva ko ariko bimera niko bagomba kubabara iyi nkavuga ibyo by'abantu babyaye barababara bumva bafite akagahinda numva mfite kubera amajoro bitandukanye no kuba hari abantu babyitiranye ukaba wavuga nanjye natinye kubivuga icyo gihe mbese nimbaze wenda umuntu mukuru ko numva afite agahinda ni gute umuntu avuga ngo afite agahinda afite umwana afite umugisha yabonye nyine ukumva ntabwo uzi uburyo bisobanuramo none sosiyete yacu ntabwo bagutegura ngo bakubwire ngo wenda nubyara yego uzishima ariko hari n'igihe uzananirwa hari n'igihe uzumva waramutse nabi byanze nta muntu uri kubwira ngo nubyara ngo ubabare bwose buzahita bushira yego niyo nibyo bintu numva ariko wambwa ni nibyo baravuga ngo igisiyo kirangiye ubabare bwose bugahita bushira ubona umwana ukishima yego ariko ntabwo bikuraho niba wakomeretse niba wagize deshirira ubyara ntabwo igisiyo gihita gisibangana ngo uhite ukira ntabwo ugera mu rugo ngo umwana narararira ngo useke ngo ndishimye tujye tubwizanya ukuri sibyo ni ukuri ibyo bintu nahuye nabyo ntari mbizi urumva umuntu wese ubyaye bwa mbere ntekereza ko biramutonda natinyaga rero kubivuga mvuga se mwana bavuga ko wenda nashatse ntabishoboye abantu bavuga ngo bashatse ukuze hari abavuga ati uri icyoye urubyiruko rw'ubu yego ntabwo bavuga ko ndi umubyeyi gito ntabwo bavuga ko nanga umwana wanjye nimvuga ko ntishimye wenda numva mfite agahinda numva nyine ntabwo nari nzi uburyo nasobanura uko niyumva sinari nzi icyo gihe ko mfite na depuresiyo njyewe numvaga nari nishimye ko mfite umwana ariko mfite dureri yindi ntarakira ikindi iyo ubyara urababara pe urumva umubiri wawe urababara cyane wamara kubabara iyo shoke rero iyo traumatisme umubiri wagize uba utarahikira neza hakiyongeraho ikintu igihano cya mbere kibaho burya ni ukutaryama kandi kugira uruhinja kereka abantu bagira abana b'abana beza basinzira ijoro ryose ariko nabo ntibabaho ubundi umwana nibura minimum amasaha abiri agomba kubyuka akonka buri masaha abiri ku manywa na nijoro amasaha abiri umwana agomba konka wavuye kwa muganga nturakira tuvuge wenda kamfata urugero ku bantu bagize deshiriye nta n'ubwo ubasha kwicara umwana arimo hari abana barira ijoro ryose ngewe icyo gihe yarariraga nijoro tugaheka tukazenguruka inzu ego ku manywa yabaga aryamye ntitamenye ko dufite n'umwana mu rugo hari amakuru byose urabizi wajya gusuka ku manywa nka rwose nijoro nka saa mbiri abashyitsi batashye umwana nibwo ngewe nibwo yakangukaga ariko nagiye kuryama urumva no kutabimenya nta n'ubwo namenye ngo nibura nk'ubu ndabizi ko igihe aryamye nafata uwo mwanya nanjye nkaruhuka icyo gihe nta mbese byari bishyashya byose kuri njye sinamenye ngo ko nanjye naryama nkaruhuka hari n'igihe ubura ibitotsi kubera izo dureri n'ibindi noneho rero yakanguka urumva nijoro uri kubabara urananiwe byose byivanze kandi ugomba no kwita ku mwana yego ukeneye kwitabwaho ariko nawe hari undi muntu ugomba kwitaho rero ibyo bintu byose cyane cyane kutaruhuka biri mu bintu bitera depuresiyo njye ntekereza ko ari cyo cyayinteye kutaruhuka na dureri byivanze yego ntekereza ko ari cyo cyabinteye dureri yabaga ariyo ku mubiri yo ku mubiri wenda kubera ahantu hababaye cyangwa ku mubiri ahantu ntarakira yego noneho hakiyongeraho no kudasinzira sinduka uzarebe njya mvuga ngo iyo umuntu ananiwe ubwonko bwitandukanye nawe
uribagirwa hari ibintu byinshi utitaho ugira umujinya hafi urira byoroshye ibintu byose kwako ubumaze igihe uzafata iminsi ibiri utaryamureba none ufata umubyeyi umaze amezi atatu bimeze gutyo kuko nuwagufasha yego nubwo icyo gihe umuntu ngiye sinari nzi ngo umuntu yasaba gute ubufasha ngo niba ngo mvuge ngo mumfashe umwana ndyameho amasanga ntabyo nayinzi numvaga ngomba kugumugumana nkaguma iruhande rwe nkamwiyogereza nkamukorera ibintu byose nyine nkumva sinzi yego ukuntu basaba ubufasha ntago mbizi nimbisaba bavuga hari waramubyaye ngo tumurere se niko nabitekerezaga njyewe rero ibyo byose kumva ko ugomba kubyikorera kereka nyine papa w'umwana niwe ugufasha icyo gihe ariko mwembi mwa muri ababyeyi bwa mbere mwembi mwa muri kwiga ako kanya ariko uko yagufasha kose ntago yamukonyereza ntakendera ko byanze bikunze niba usinzire buramwonsa ntago wenda ibindi guhindura ya wenda yagufasha ariko nyine umwana muri icyo gihe uruhinja abakeneye mama we cyane icyo gihe ntago nari nzi ngo reka nsaba ubufasha bigende gutya na gutya wenda reka nikame ndyame amashaka baze kuyamuha ntabyo nari nzi uretse ko hari n'igihe ujya kubikora nabyo bikanga kwikama kubera byumva hari abantu babura amashereka nuko nagize amahirwe nkayagira hari n'igihe ibyo byose byiyongera kubura amashereka kuko iyo stress ufite iyo depression uko kutaruhuka ibintu byose byaguhuriyeho noneho ugomba konsa umwana onsa umwana ni gute amashere kuyabura hari igihe dushira ababyeyi urubanza nyamara tutazi ni iki kiri kubitera rero ibyo byose depression nyuma yo kubyara ibaho nyirondogoyeho kuko urumva urayizi neza ndayizi neza pe igisekeje ni uko namenye ko ariyo nyuma nasaba umugani wabimenye gute nyuma yo gukira ubwo bubare bwose buri bwo ku mubiri nyuma nyine yo gukira urenjoyinga umwana ubimeze neza nibwo nyine ugereranya uwo munezero ufite no kuruhuka n'igihe byari bimeze gutyo none no gusoma amakuru n'ibindi bituruzi ko ariko uzi ko nari mfite depression n'ukuri ntabwo icyo gihe ntabwo nari mbizi ko nyifite icyo gihe nyibamo ntabyo nari nzi kuko n'ubwa mbere yari mbayeho ubwa mbere nari mbyaye ntabwo nari nzi ngo ese umuntu adeprima gutyo iyo yabyaye ni ibihe bimenyetso bibiranga kuko ngewe ntwite ntabwo nigeze nsacinga ngo nindeprima bizaba bimeze bite nta nubwo watekerezaga ibyo byo kudeprima yuko bizaza ntabyo nari nzi we expectingaga ibyiza bizaba nyuma yo kubyara amuri urwo rugero ngo mbwete rero bishobora kugenda gutya ngewe abantu baramubwaga ati ngiye gushobora kubibabara ku gise ariko n'umwana n'umubona ibintu byose ibibazo byose bizahita bishira ako kanya ngewe icyo ni dokumentagaho nyine uburyo byara ibintu byose bijyanye n'umwana ariko ibintu bya depression sinigeze mbyidokumentaho nyuma yo kubyara ntabwo natekerezaga ko bibaho nuko rero icyo gihe biba bigoye kuko iyo utazi ikibazo ufite n'abantu mubona ntibamenye uko bagufasha yego nyine ntago nari nzi uburyo nsaba ubufasha kuko ntago wari uzi icyo ugomba gusaba mu by'ukuri n'icyo utagomba gusaba yego wa mugani ni umuntu muri kumwe kugira ngo abashe kubona uko agufasha ubundi bwose utuma mbitekerezaho yego iyo ufite amahirwe ugira umupartenaire ugira ushaka kugufasha wenda akaba ati ushobora kuba unaniwe reka ngufashe ariko hari igihe uba ufite ari ubwa mbere nawe nawe wenda yaraye amajoro nawe arananiwe mwararanye mwese amajoro ntabwo muzi ko uri umufashanya mwese mwicaye mu kuba mwese muhanda wenda n'urugero si byo mwembi murananiwe nta kuvuga ngo wakwiye wowe uryama isaha imwe njye ndyama indi we ntabwo nyine mwese iyo mugira igihunga cy'umwana mwese murahagarara mukamureba mugashaka ibibazo afite ahantu hose mugakuramo imyenda mukamuhindurira mukamuhanagura mukagira gute kugira ngo uri ahantu ari kubabara urumva hari n'igihe biba gutyo kuko wenda umwana afite icyo mu nda cyangwa se nyine yaryamye cyane ku manywa nijoro nta bitotsi afite umwana aba afite impamvu nyinshi undi murimo afite ni ukurira ntabwo rero uko yakoze kakagusa bimuriza cyangwa ashyushye cyangwa n'ibindi byose tuzi biriza umwana kukabisha kukabiri cyangwa yanarwaye mbese muba murara muvuga abaye icyo abaye icyo iyo ari n'ubwambere akoma gato ukabura simbutse nibaza ko utanasinzira neza nk'uko bikwiriye kubera ko ndi kuvuga ngo wenda ngo ntiyasinziraga cyane nijoro iyo yasinziraga noneho naryamaga iminota 30 ukabura shiti ukabumva waryamye umunsi wose ukajya kumva haracyahumeka
Sinzi niba njye njyenyine byambayeho, byabayeho. Ubu ntuye acecetse. Agahinja gasinzire cyane ugira ubwoba. Njyewe najyaga kumva. Kumviriza. Cyangwa ugashyira gutya nkumva kuka kasohotsa we. Mbese uba umeze gutya ntabwo. Ntabwo umutima uba uri hamwe. Voilà, ntabwo umutima uba uri hamwe. Urumva rero ibyo byose ntabwo ushobora kuruhukaho igihe umwana asinziriye wi. Ariko yitamenyere kurara amajoro yego ntago amara amezi atatu bimeze gutyo kuko akenshi abana atangira kugira ritme kuzamura hari n'abana bageze mu mwaka bimeze gutyo yego urananirwa pe urananirwa cyane yego birumvikana ariko hari n'ikindi ntekereza sinzi niba njye genyine ibaze ugumye mu rugo amezi atatu udasohoka umenyere gukora mfata n'umunsi umwe mba numva ngiye ngo okay pano ndo munsi mwenda kabije none nkanje nkunda kuba nzi ibiri kuba yego amakuru byameze bite ngo ngo Putine ngo ageze he muri ibintu nk'ibyo nyine ukabuzi ibiri kuba kuri umunyamakuru ugomba kuba uri informe ushiduka nta kintu na kimuzi kiri kuba yego na n'igihugu wagifashe ntabwo wamenya wakumva kuba ngo tuva aha tujya ntabwo kubera iki nta mwanya ufitiye yego ibintu byawe usanga ntuze yawe uri muri bile guhindura pamperse konsa umwana kumuryamisha guhindura pamperse konsa umwana kumuryamisha niyo ntuzi gumamo yego iyo uguma gutyo rero ubwo nkubwa nyine gumaho gumaho ubuhangayika umwana asemeze neza nta kibazo afite ararize uziko ushiduka wicaye gutya ugatanya gusinzira wenda uri kumwonsa cyangwa yasinzira ukazajya umwumva ari kurira kandi asinziriye njye byambayeho ni ukuri nigeze gusinziraho aryamye nshiduka umwana ari kurira arira koko ameze nk'uwaguye ndabyuka njya kumushaka kuko akunda ufite ibitotsi nza gusanga umwana aryamye ameze neza kubera iki umunaniro uba ufite umubiri wawe urananirwa ahandi sanse zose none ziba zimeze gutya kwa kumenyera umwana arira kandi ugomba guhita umwumva usigara wumva umwana arira mu mutwe amatwi yabasigaye yumvamo umwana amarira ababyeyi bambwiye niba ari njye njyenyine byabayeho ariko uba wumva umwana arira n'ubu ngubu uwa kabiri mfite atangiye gukura ariko hari igihe nikanga arimo kurira nkumva arimo kurira nkajya kurira ugatega amatwi gutya ntabwo ujya insura ukabona meze gutya umva umeze amatwi atari yo ariko nyine umeze gutya nyine ibyo bintu rero ngira ngo ni n'igihunga cy'umubyeyi bibaho nyine guhangayikira umwana umva ubumukunze ubuhangayitse ushaka n'uwazanye umuntu ku isi wafatanije n'imana kurera noneho uwo mwana ni wowe adepandaho niba urumva ni depresiyo ngira ngo ziratandukanye nk'izo nk'iyo ngiyo ngewe nagize ntiyari ishingiye ku munaniro cyane ariko ntabwo nigeze nanga umwana numvaga ntazi uko mufasha nkumva nyine ahubwo ibintu byose bashaka kubyikubira kugira ngo ubimukorere ngo nyine ibintu byose bashaka kubikontwa nari nsigaye meze nk'irubu ubona umwana weze ndabyutse ndamuhindure ndamwonyeje noneho hari undi bibaho akanga umwana oh no akanga umwana we yego aha urabona nko kuvuza ngo akanga umwana we urumva uwo muntu ntago mu by'ukuri ubwonko bwa bwitandukanije nawe ndi mu buryo busanzwe ntabwo wakwanga umwana wawe kereka hari ubuhamya tujye twumva bw'ababyeyi byagenze gutyo ariko hari impamvu nyine iba yabiteye niyo mpamvu ubuzima bwo mu mutwe abantu barashize hano ariko nta muntu utinyuka ngo abivuge ntabwo hari umuntu ushobora kuba ari kubera akaba ati nigute umuntu atinyuka kuvuga ibintu nka biriya kubera iki narakize ndabivuga none kuko nakize ariko mbirimo sinatinyuka kubivuga aho ushobora no kutamenya yuko birimo nk'uko byakugendekeye ntabyo narinze yego urumva rero hari uwundi none umwanga kubera iki niwe source y'ibyo byose yego umwana akarira ugashiduka ari kumureba gutya umwana arimo ararira imbere ye ntanyeganyega nta kintu kimwe ari gukora ameze nyine nk'aho atabyumva ameze nk'umuntu udahari agera aho nyine uwo muntu akamera nk'ishusho riri aho umva ahandi hose ya freezing yego ibyo rero nayo ni iyindi depression uramutse uwo muntu abana n'umuntu utabasha gusoma ngo abone ko atari muri eta ye iri normali niwe usanga haba amakimbirane mu ngo ni gute wanga umwana yego ni gute umwana arira umuhagaze imbere yego kandi uri nyina ibintu nk'ibyo ugasanga noneho nawe
nyine ntibiramurenze ntazi uburyo agomba kubyitwara rero depression nyuma y'ababyeyi nyuma yo kubyara ku babyeyi ibaho cyane cyangwa 90% nakwijana rwose barayigira cyane kubera uwo munaniro kubera wenda kudasohoka mu rugo warumenyereye gusohoka mu rugo nyine kuguma aho ngaho gutyo kubera iyo dure rufite ku mubiri kuko hari abantu babaga igisebe kiraryana hari ababyara mu buryo bwo gupusa ntabwo nkunda abantu bavuga ngo kureba no kubyara neza ndabizi kubyanga uzi impamvu ntabikunda nabyaye gutyo kwita neza ariko nagize iyo durere inarenze y'uwabazi rero kubyara neza n'igihe umwana n'umubyeyi bameze neza kuri njye yego kuko nanone uwo muntu wabazwe uvuze ko atabyaye neza se c'est ça ko atari umubyeyi kwari hose n'umwana akaba ariho wamuganiza icyo cyari gikenewe yego urumva rero ntabwo mbishyigikira rero uwo muntu usanga buri wese bababara ku rwego rumwe yego ku rwego rumwe hahandi usanga noneho hari abantu bajya gusura abantu yego kubera ko tutabifiteho ubumenyi ugasanga umuntu kuko nabyaye nje kugusura ababyaye bwa mbere nigize mwarimu aha ufata umwana gutyo umusigaye amavuta umuhaye amata umuhindurira nyuma y'amasaha abiri umva umuntu akagustresa ukavuga none se ibaze noneho haje wenda kutuvuge nk'abamama batanu bari buze kuza kubivuga mu buryo butandukanye yego umwana wenda ari kurira hari nk'abantu mvuga ngo umwana araragare bahise bakora diagnostic yego uriya yari afite ibibazo uriya yari afite ibibazo umwana yari azwa n'ibi yego buri muntu akubwira ibye buri muntu akakubwira imiti ye imiti wari urusaku abamama turi abaganga b'inzobere mu kuvura abana kandi tutarabyize urumva noneho buri wese akakubwira ibyo akoreye ku mwana we yego cyangwa ibyo yumvise abantu bavuga hari n'abantu bitiranya ko kuba ukuze kurusha uwo muntu wabyaye umurusha ubumenyi bwose mu kurera umwana niyo waba utarabyaye yego nyamara siko bimeze ubu mwana aratandukanye n'umubyeyi aratandukanye umubyeyi niba ashaka kuba umwana kigozi kuki ushaka ko anywa nani nukuri hari abantu bongera utwo tuntu ku buryo umuntu iyo ari umuntu uhangayika gutyo avuga tuzi ko nshobora kuba ngiye kwica umwana wanjye yego disi noneho bakamwongerera ibibazo agahangayika agatangira kuvuga ati ndi umubyeyi gito depresi ikabiteyemo yego kuko uri kumva ko hari abantu weshuwe yego utangiye nyine gucika intege rimwe na rimwe cyangwa se umuntu wenda akaba yakubwira ati ndumva naniwe ndumva ntameze neza wenda arafungutse arabikubwira nk'inshuti hasoni subizayo ntiwongere no kubivuga ibyo bintu ni ko tuvuga ko nani none se umwana wamubyaye ngo bigende bite arabizi ko yamubyaye ngo amwiteho urumva bigenda biteze ibaze sha uratinya ufite agahinda kuzi ko uzi abantu bose batabyaye akabazanya ibyo urabizi cyangwa niba ufite umubyeyi w'umumama wenda uwo mumama we akaba yarabyaye abana nk'icumi ubu se ko nababyaye nabaye iki sinabareze akaba ari mama wawe gusoma akaba ari mama wawe kandi sibyo ni ukuri ntabwo tuzi kuganiriza ababyeyi babyaye ntabwo ari ubutesi hari icyo vuwara nanjye mbyara navuga nti banza barivuga ko ari ubutesi yego kuba ndi kuvuga wenda kuba ni kumva nimeze gutya yego utinyuka kubivuga kuko ntabwo uzi uburyo babyakira kuko sosiyete yacu ntiyafunguye umuryango yuko umuntu yakwerekana ko intege nke ze aho ziri yego ngo mvuge ngo ndumva ntameze neza yego iyo bivuze ndumva na deprime ariko niba utu deprime ako ari caprice ariko mwarebye filime nyinshi utangiye gukinira filime no kumwana mureba filime nyinshi koko ubwo uraje nawe uvuge ngo depression dore biraharawe mumbare mubwire ko mutajya mwumva abantu bavuga ibintu nk'ibyo ni ukuri tw'imana rero ni ikintu dukwiye gufungukaho kuko kirahari ariko ntabwo turagira umuco wo kwifungura kuko n'abantu bagerageje kwifungura bakira ibyo bintu ibyo bimeze gutyo bimusubiza aha hantu yarari nyamara uwo muntu imbaraga bimufata kwifungura ngo abivuge nkanjye urabona ko ndi kubivuga nseka narabyoroshye nuko nakize ariko bimeze nta nubwo nashaka ko tubivugaho cyane nta nubwo nabashaka kuko biracyagukomeretse ndacyakomeretse kuko byaba ikigukomeretse yego rero urumva ko ushaka depression cyane cyane ku badamu babyaye kuko ariyo topic wari wavuzeho yego irahari cyane kandi ntivugwa
nta nubwizwe nta nubwihabwa agaciro yego ngewe byo binantera ubwoba kubera ko hari umushito wanjye nkuko natangiye mbivuga wigeze kumbwira ngo we yagize depression we noneho yabaye mbere na nyuma akimara kumenya yuko atwite yarishimye wi ariko nyuma y'iminsi mike yatangira nanone kubabara yego donc depression yatangiye mbere inakomerezaho noneho na nyuma maze kubyara urumva byabaye byinshi cyane navuze mpana yange bino bintu urumva we ngo umugabo yarazaga kumbwira ngo ngiye gusohoka rero arimo arimubwira n'umutima mwiza urumva ni byiza ni byende bya societe nyine yego ni byiza ko rwose mushyigikira umugabo nyine ni byiza yabyaye iyo jamuhoresheje twese turabikoresha turarize sibyo noneho umuntu bakagenda bakajya kumukorera ibyo ngibyo kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere rimwe na rimwe uwo muntu nawe kuko abyaye bwa mbere njye ntekereza ko hakwiye kuba ngo abantu bategura ababyeyi bagiye kubyara ni ukuri what to expect uburyo ufashanya na mugenzi wawe kuko ko ntago mpamya ko harya umuntu abikora atari uko akwanze ariko ntazi uko agufasha yego avuga none se ko ntonse umwana ndaba ndi gukora iki hano ariko umuntu atanga icyo afite yego njye niba afite umunezero ndaho umwana wanjye umunezero niba mbabaye ndamuha kugahinda umubabaro niba ntishimye ntabwo ndi mumwishimire mwose mureba mu maso mukoraho urabikora nk'inshingano yego kuko urananiwe hari n'igihe usanga umwana umubyeyi ariko nsa umwana asinziriye gutyo kubera iki arananiwe kandi ndababona njye benshi bameze gutya yego ariko wowe nk'umugabo wabyaye ni byiza ko inshuti zawe nyine zijya kugukora ibyo ngibyo ariko ukagiriranya ukavuga se mufashe nte yego ese wenda ntakeneye uzi ukuntu ubukeneye ka massage hano mu bitugu hari n'abantu babura amashereka wa mukandira gutya mu bitugu amashereka kaza uwo ni cyangwa no kubera kuko ndamukunda massage nkunda massage pe ariko uzumva wowe unaniwe yego uzi ko iyo unaniwe gutyo nta n'ubuzi icyo umuntu yagufasha hari umuntu akoze gusa ngufashe iki ukakibura ukakibura ngira ngo ubushaka ko iyo ari ubwa mbere wa mugani ako kantu ifa ko unabitubwiye umugani abashaka iki wowe wabyaye ushaka ko nkubwire icyo kibazo bwa mbere cyane nirivaga kuko nanjye sinari nzi shaka icyo umfasha kuki urimbaza kubera iki nanjye ntabwo nzi ikintu ugomba kumfasha twese turi bashyashya muri ibi bintu ntabwo ndi expert kuko nabyaye ntabwo ari njye uhise ubimenya byose ntabwo mpise mbimenya byose rimwe na rimwe bisaba nawe urebe ashobora kuba ananiwe reka mufashe wenda umwana hari n'utinya kubivuga sinivuga ngo mfashe umwana ntafata ko ntashaka umwana ugatinya gusaba ubufasha kuko rero nimvuga ngo mfashe umwana bifata gute cyane iyo ari abantu batisanzura nawe wenda mumenyanye mu mezi atatu muhise mutwita nyine mwabyaye ntimuramenyerana mumenyeraniye n'undi muntu mushyashya waje mu buzima bwanyu rero urumva biragorana noneho na wa muco wacu ni nabyo hari mu psikologe twaganiriye ambwira ko ubundi umwana rwose imyaka itatu ya mbere aba akeneye mama we cyane papa we agakenerwa na mama w'umwana urumva wowe niba uri umugabo wanjye uramfasha umpe ibyo nkeneye byose kugira ngo nanjye mbashe guha wa mwana noneho twebwe tukitiranya ko umwana ubona akeneye mama yego njyewe ndi umugabo barajya ku reka bajye ku nkanda sibyo ibindi abajama bajye ku nkanda ni byiza ni umuco mwiza urabizi nkunda abantu basabana ni byiza ariko wibuke ko hari izindi nshingano wagize uwo muntu uribaza amerewe atewe ntabwo ananirwa usigaye mu rugo utazi uri mu bintu bishyashya byamwituyeho gutyo gusa icyo gihe rero abagabo nabo hari igihe batazi ngo ndamufashana yego mube hafi urebe ko yitwara wenda wamwogereza umwana akaba yicaye umugongo ukawukomera wamufasha umwana mu gihe atari kumwonsa ukamusinziriza amaze kumwonsa ukamumuryamishiriza ukamubwira ati noneho ruhuka ni utuntu dutoya tuba dukeneye duto cyane simbizi tunyurwa amanuma nibwo nibyo nibyo kabisa cyane umva akaba ati noneho mu gihe asinziriye reka ngukandire hano kuri njye nkanjye masaje iranduhura sibyo ariko hari undi wenda waba akeneye no kujya muri dushe wabuze umwanya wo kujya muri dushe noneho wazwi ko wasubwa urasute
Iyo nda ese uracyatwite hari abantu batamenye ibyo babwira umubyeyi nukuri urumva niba ari umugabo yakumenye reba agatari kawe ufite keza sibyo iyo umuntu atwise akabyara ngira byimbi bigeze hariya umwana avuyemo inda irakweduka ibikiri hariya igenda igaruka gahoro none icyo gihe ntabwo ujya gutera ntarakwibagirwa ako kantu ntangiye ngo ntabwo ujya gutekereza urabona izo stress urimo umwana ari kurira ukeneye kurya hari abagabo batazi gufata inshingano ngo amenye ngo ndajera gutyo urugo mu gihe madamu ameze ari kwita ku mwana menye ngo barateka iki n'ibiki yego ugomba kucyumva turateka iki ayiwe ugomba gutekereza ibyo bateka ugomba gutekereza ibyo uri bukorere umutware wawe ngo hari abagabo nyine ubwo ngubwo uri byuko ujya kumesa boxa ze waba uri kukiriri waba utari kukiriri ujya gusasa ujya gukoropa mu cyumba ntamenye ngo ese ndimufashe nte yego ndi kubivuga mu mazina yabyo kuko bibaho nibyo niba dukeneye gufunguka tumenye uburyo dufasha abantu tumenye icyo kibazo ifoke tubivuge mu mazina yabyo ugasanga wowe nta uri kubikora utabizi nk'umugabo yego ntabwo ari bo bonyine twahereye ku badamu nabo nawe harya batazi uburyo bamufasha ariko nk'utuntu ubashije kumufasha watumufasha yego utuntu nk'utwo ukavuga uti akira igerageza urya imbuto hari n'ababa badashaka kurya kubera iyo depresiyo yumva ntameze neza cyangwa akaba ashonje ariko atazi icyo ashaka kurya gerageza nyine reba uburyo umufashamo ku buryo ntunamubaze ngo abona ko uhari donka nicyo kibazo kiragira kubera ko ngufasha iki urumva ku rundi ruhande uwo muntu ashaka kugufasha yego aravuga ati wenda akeneye iki n'iki n'iki sibyo ariko njye sinzi icyo bamfasha nukuri nkubwize kandi mu by'ukuri ukeneye ubufasha ariko ntabwo nzi uko nafasha ubu mbyara umwana wa kabiri nibwo byose nari mbizi nzi ngo nkeneye ibi n'ibi n'ibi wowe kora ibi naramenye kugabana inshingano n'abandi bantu kuko nzi ingaruka bingiraho iyo ntaruhutse nzi ingaruka bingiraho wenda iyo mbabara ndahamagara muganga mubaze bimeze gute na gute nibuke gusaba utunini tungabanyiza dureri bwa mbere icyo gihe ntatwo nari mfite mbese hari ibyo wigiramo byinshi ariko ntibyari bikwiye ko umuntu abyiga birimo niyo mpamvu hari abantu bamwe nyine ugasanga ageze ku rwego yiyahura asize uruhinja cyangwa anize umwana we kuko niwe bibazo ari kumubona nk'ibibazo hari abantu nyine bigera kuri urwo rwego yego noneho ugasanga rero wenda kubabyara ari abafiyemeya batabana n'abapapa wabo nabo ariko bakagombye kuza kubafasha nubwo batabana ariko reka tuvuge ko atari mu buzima bwe yego aho ngaho wenda niba afite umuvandimwe nawe byibuka umenye ngo umuntu ari wenyine ngewe ari abantu ndabubaha kuko urumva ukuntu ndi kuvuga ibyo yego mfite umupatina uri kumfasha ngewe ibaza umuntu uri wenyine mu nzu udafite undi muntu ugomba kumwitaho wenda n'isi yateye amabuye n'ibikindi ababyeyi barakurikanye mu rugo kuko watwise cyangwa se urakuze urakora ariko abantu baracyari muri usiko yabyaye nta muntu uri kwibaza ese ameze ate akeneye ubufasha wenda nta afite n'ubushobozi bwo kubona icyangwa ngo abone ayo mashereka yego ese wamusuye niba uri inshuti ye ntabwo ari abapatina gusa ni inshuti zacu umenye ngo umufashe iki nk'urugero nawe uribuka ko wambwiye ati kuki utambwiye ngo nze ngufashe umva ukuntu byamba urabizi ukuntu byamba abaje yarandakariye cyane ko icyo gihe ntambwiye ko ndi gudepurima ariko sinari nzi ko ndi gudepurima urumva ntabwo nzi nange ibyo ari byo sinzi iyo bivuye noneho navuga se ndabwira umuntu ngo iki araza mfashe iki ndabwira ngo ngwino umfashe iki ntabwo mbizi ntabwo nzi uko nkubwira se ndakubwira kubwira umuntu ngo ngwino ngo ndumva ntameze neza ku muntu yabigizemo uruhare ngo nkwite uwo muntu nyine nkumva uri kuvuna abantu cyangwa bari bugufate nk'aho uri umuntu utari responsable utari umubyeyi wa nyawuri y'umubyeyi gito yego kandi ibyo bintu umuntu arabitinya akanabitinya no ku mupati nawe cyane ukavuga uti nimubwira ngo nkorere iki n'iki n'iki ari buzima kugira ngo mfashe umwana ari buzige ati iyo mubyeyi ko adashaka kwita ku bana ariko hakaba n'igihe nyine ubona ko uwo muntu agira n'iyo mico ntashaka gufata umwana ko bamufate yego noneho hari n'igihe biheraho
abantu rwose bikaba ikintu kirekire urumva warakuze ubona mama wakurera kwitaho kugeza umugore ntashaka kwita ku mwana ntashaka arashaka nyine urabona yatereye iyo kubera ka depression afite ariko ntubizi ko afite iyo depression nawe ntiyabikubwiye nawe wenda ntabizi nawe ukavuga ati uyu mugore se ko mbona ntazi cyangwa wenda yanakagize ariko ntashaka kubikubwira kuko adashaka kugura hari ababunda ntavuge akarakara akakurakarira akagufungira hano agashyira bariyeri ukajya ukomanga ugiye kureba umwana kubera arumva nyine atagushaka kuko akozi kuri ubu mubaze ibibazo adashaka kubazwa kubera icyo umeze gutyo ntabwo ashaka yo kugira iyo conversation rero biragorana nabo ku ruhande rumwe hari igihe numva nyine abo partenaire babo bakavuga nkavuga se wa mugani yamufasha gute niyo mpamvu ugomba kumenya ni ibihe bimenyetso bibiranga ku buryo nubona ari kwitwa mu buryo udasanzwe umuziho wavuga atashobora kuba afite kino kibazo hari abapsikologi basigaye bahari babafasha cyangwa nawe ukavuga uti reka mufashe gutya reka umubwire kuko uje ukavuga ati reka mba mfashe umwana gato yego ruhuga ntabwo aburana abagize imana asanga yarabikeneye koko ariko atari yabitekereje kuko ubwonko bwitandukanije n'uwo muntu n'ukuri kubera iki arananiwe cyane ntabwo yatekereza ibintu byose icyarimwe ntabwo atekereza ngo barateka iki biragenda gute ibi n'ibi inshingano zindi zo mu rugo wite kuri uwo mwana wundi wite ku mupatina wawe no kubashyitsi barimo baraza kubasura muri iyo minsi iki wite urumva ni ibintu byinshi rero ushobora gufasha umuntu mu buryo bworoshye yego ushobora kumufasha gute musure niba uri inshuti ye urebe ubwo tereka nkogereza umwana niba utabizi reka nze ndebe nkohereze iki amavuta utuntu hari n'igihe abakeneye indi sura itandukanye niyo ari kubona mu rugo kugira ngo aganire ibintu bindi byo hanze ibyo hanze kuko hari igihe atabibwira umupati nawe akaba yabibwira inshuti kuko atisha ndumva ntameze neza sinzi niba biri normal wagira amajwi y'inshuti yawe ikaba ibibizi ati ushobora kuba ufite depression kuko utaruhuka gerageza uruhuke ukora ibi n'ibi n'ibi wenda utange umwana iyo amasaha abiri aryamye niba aryamye uryame ufite uryame cyangwa wenda n'inshuti yawe ikamugufasha ikamuheka sinzi ikamurikira reka nze hanyuma noneho uryame uruhuke urumva rero uwo ari we wese yamufasha yamufasha ahubwo ni ukumenya umusura uwo muntu urebe bimeze bite hari n'abantu badepirima akanga abashyitsi akumva nta mushyitsi ashaka kandi iyo umuntu amaze kubyara abashyitsi nabo biba ari akakubwira ati ndumva ntaraba redi kunsura ushaka kumusura kuko niyo kamere y'abantu ntabwo uhita wibaza kubera iki nta n'umuntu batekereza ko ari depuresiyo ni bakeya pe ni ukwiyemera ni ukwiyemera ni gute wanga ko umuntu agusura uzarabumva mugirira ndamuregera umwana se urumva ugatutangira kwishyiraho ibintu nyamara ushobora gusanga ari intabaza ari gutanga iyo no ari ukugutabaza kuko atari ibintu biri normal yavuge ngo wamuganire kamufashe none se nibura ahandi umeze neza ukamuvugishiriza kuri telefone nibura kenshi ari ukuntu umuntu avuga ukabibona ukabibona ko hari ikitagenda uretse ko uwo muntu na telefone ntabashaka kuyifata iyo bimeze gutyo ariko nibura ukagerageza iyo uri inshuti ye hafi iyo uri umuvandimwe urumva guhorayo niba hari umuntu wenda wowe warabinyuzemo ubizi ukamuba hafi cyane kumubwira ati rero bishobora kugenda gutya na gutya cyangwa reka nze gufashe ibi n'ibi n'ibi ariko twese icyo duhurira turaceceka urabigumana umuntu akazakubwira uzi ukuntu burya byagenze gutya na gutya ukumva umuntu rero we n'ibibazo byinshi yarashize vuremo utazi ibyo ari byo rero rimwe na rimwe iyo uri kunyura muri ibyo bintu ni byiza nawe ko usaba ubufasha kugira ngo ukire urumva n'utabusaba urakomeza nyine ubabaye gutyo biragoye rero igihe utaramenya ikibazo ufite ngo ugisabire ubufasha ucyite izina kuko uravuga ugukise ngo ndumva afite ibitotsi biri normal eshanu uko utaryamye buriya bizaza pole bikaba birarangiye kandi icyo wari ukeneye nyine kuba ari bukumve ukabona n'uwo mwanya wo kugira ngo uryame rero iyo ni byiza ko ubanza kumenya ngo ese byatewe n'iki nkanjye ubu noneho nsigaye mbimenya urumva uko byageze ku mwana wa mbere uwa kabiri ntabwo nigeze ngira depression narayirinze kuko wari wamaze kumenya neza icyo itera umwana niba amaze gusinzira
nanjye nkaprofita nkaryama niba ntaryamye nkaba nabwira papa we ndumva ntameze neza ndumva naniwe cyane n'umutwe akenshi urakurya wumva utameze neza ndumva ntameze neza nkeneye kuruhuka yego wagufasha umwana yero umuntu ugufasha nawe arabibona ubwo nawe kuko ari ubwa kabiri babizi none kuko nka mbere nge ubwa kabiri nari twatwara hari inshingano nyinshi zaramvuye mfite imwe yo kwita ku mwana igihe hari maso igihe ndi kumwonsa ariko ibindi bindi byo mu rugo biri gukorwa nibura nawe ari kubyitaho icyo gihe wumva hari ikintu cyakuvuye hari umuntu ufite umupatina n'icyo bivuze ufite umufasha urigomba kugufasha rero tureke gutererana abo babyeyi niba uri umugabo ureke kumuterana wumve ngo ni we wenyine nyine ni umubyeyi ni mama w'umwana nibyo ariko nawe uri se ntabwo kuba uri se bivuze ko bajya kugukanda gusa sibyo wibuke n'umubyeyi kumukanda kuko nawe arabikeneye nawe ubikeneye cyane ariko nyine batabye urumva niba uri umubyeyi ureke gukanga umwana wawe wabyaye ngo ni uko bimera nyine niko bimera nanjye se sinakubyaye ntiwakuze wibuke icyo gihe nawe ubinyuramo yego epoke zari zitandukanye wenda we ntiwatinyukaga no kubivuga ariko niba umwana agutakiye biha agaciro umugore ati none reka nze ngufashe cyangwa umwerekere umenye ese umwana ubundi niba yarabyaye byaba ibyo twita neza ameze neza akeneye iki akeneye gukandwa akeneye gukandwa umugongo akeneye niba uri umuvandimwe umubwire ati bigenze gutya na gutya kandi ndabayikanda gutya isubireyo n'urugero ukora masaje gutya cyangwa reka nze mbigukore kuko kubyikora nanone biragoye mbese utuntu nk'utwo umube hafi umufashe birafasha cyane iki kintu kirakomeye kubera yuko reka ngushimire Anto urakoze kuduha ishusho nyine yuko we byakugendekeye kuko birashoboka ko muri aka kanya hari uwundi muntu uri muri iyo situasiyo ushobora kuba uyu munsi nyine nawe atazi n'uko agomba gusaba ubufasha ariko uyu munsi akaba yumvise nyine uko ashobora gusaba ubufasha wa mugana bitari buze kuza kumwituraho byose turateka iki turateka iki nimuyirinda ababyeyi sinzi hari inshingano wa mugana zoroshye gukora urabona ko kuriya mu cyumba y'umubyeyi yabyaye ava mu cyumba cye akagenda ahandi wenda rusanzwe rero ukikoreramo isuku patina wawe wakozemo isuku yabiki cyangwa se nimba atabishoboye ashaka ubundi bufasha simbizi ariko uretse ko yanabishobora niki kigoye subu gukoropa no gusasa gushyiraho ishuka nyine utuntu nk'utwo ngutwo urumva ko atari n'ibintu bikomeye cyane ariko kandi ukabufashije mugenzi wawe nk'umuntu wabinyuzemo ubona ari ikintu iriya depression umuntu agira amaze kubyara ari ikintu gishobora gutuma mu by'ukuri bishobora gukomeza urebye nabi cyangwa se mugenzi wawe atakwitayeho nk'uko bikwiriye ngo agufashe nk'uko bikwiye kubera ko atabyanze ahubwo wenda kubera ko nawe atabizi hari ababyanga wenda ku bushake bwabo kubera impamvu zabo kuri ba bandi bashaka kugufasha ariko mu by'ukuri nawe utazi uko agomba kubikora ahubwo wa mugana ukomeza kubaza ngufashe iki kandi nawe utazi icyo ugomba gufashwa kandi ukeneye gufashwa wabonye ari ikintu gishobora gukomeza ku buryo gishobora gutera na couple kuba yatandukana barebye nabi yego kuko nk'ubu njyewe iyo situation ndi kukubwira y'ijoro n'ibiki byose iyo durenda ndayivuga nkayibuka yego niba ari umuntu wabigizemo uruhare rero ngo bimere gutyo wenda utaragufashije ntabwo wabyibagirwa icyo gihe hari ikintu cyica hagati yayo mwabanye nk'abantu bakundana mwabaye umwe mwabyaye mwungutse umuryango mwagize umugisha uwo mugisha ubaye intandaro yo gutandukana kwanyu reka mvuge gutyo kuko hari urumva hari igihe umugabo akubona gutyo hari abantu badeprima ntibuke no koga yego ugasanga nyine ntago yoze cyangwa yabuze n'umwanya wo koga kuko umwana ari kurira buri kanya ari muri dushe umwana yahise arira cyangwa se umwana arariza akeneye guhindurirwa niko kana wenda umuntu ari kureba mace yamanitse amaguru umwana ari kurira sibyo uzi uriya mubyeyi ukuntu aba akeneye niba uri iminota icumi ari wenyine ariko kuyibona biba bigoye rero ibyo byose nubigiramo uruhare noneho kuko utazi ibyo ari kunyura mukamubwira amagambo amukomeretsa ayo magambo kugira ngo uzayavure bizabafata igihe kuko urugero niba uwo muntu ari kubinyuramo afite iyo depression nyuma yo kubyara
arimo ararira wenda n'igihe na umwana arize na wari kurira oh ye kugera ku rwego nyine usanga abaso bari kurira mu cyumba bati kuko se nashatse umwana nashatse umugore kura winjiye mu zindi nshingano nibyo yinjiye mu zindi nshingano ako kakantu kanjye it is not what you say but how you say it yego umubwiye niba uti wamufasha kundi kuryo mva ko ari inshingano ze kuko sinkigikije nanone ababyeyi baterera n'umwana yego ntibanyumve nabi ariko turi kureba uwo muntu ararwaye afite ikibazo rero n'ubu uraho ngo akati hari abagabo batihangana akavuga ati urakira urababara ntacyo bimbwiye ugomba kubariza inshingano zawe z'urugo ugasanga uwo muntu bari kumufata ku ngufu mu by'ukuri afatwa ku ngufu n'umugabo we kuko hari inshingano ngomba kubahiriza yaba ari muzima cyangwa atari muzima yaba yaraye amajoro yose n'umwana cyangwa yaba atarakira niba yaragize deshirire uwo muntu ntabwo azabikora bikunze harya ashobora guhita abizinukwa burundu yakubona akakubonamo ya dureri wamuteye yakubona akakubonamo ya magambo wamubwiye ibyo bintu rero bishobora kuba intandaro yo gutandukana kwanjye kimwe ni uko hari umugabo wabona none umugore uri kwitwara gutyo nyine atari kwita ku mwana avuga ati ntabwo nshaka gutunga umugore umeze gutya umugore utita ku mwana kuri njyewe ndashaka umugore wita ku mwana kuri njye umugore muzima n'umugore wita ku mwana agahita yigendera akajya gushaka kubasha kwita ku mwana cyangwa akeka ko azita ku mwana cyangwa se yabona urasa nabi urabyibushye rekuntu nabyibushye umwana wanjye afite amezi arindwi si byo ni ibintu biri normali kubicamo nko mu buri kazo nyagasubirana hari abantu bagira imibiri myiza atagira icyo ahindukaho na gito ariko abantu bose siko bameze wifata umuntu ngo umugereranye na kanaka ukanabimubwira none turi mu gihe ndagaruka ku kantu ka social media uza kukanyibutsa nimva ku bijyanye n'ibyo icyo kibazo wari umbajije si byo noneho warangiza umugabo akavuga ati ni gute ari gusa gutyo ntaso n'ubufite nanone twibuke nk'ababyeyi kuba wabyeyi ntabwo bivuze kwirirwa wambaye umupira w'amashyirahamwe ya mipira yanditseho turwanye igituntu turwanye sida ya mipira batanga mu mahugurwa umva ibitanze amahoro pe icyo gihe niba ushaka ibintu byo kwa gutsapa ariko tegura wambare ibintu biguha amahoro ariko bifite isuku bisa neza bitari iriya mipira yaturwanye kanda rwose imipira y'amashyirahamwe wenda ntacyo hari igihe umva iyo wabyaye ibyo ntabwo ubyitayeho ndabizi maze kubinyuramo inshuro ebyiri ni nkeya ku babizinyuzemo inshuro icumi ariko ndakeka ko mfitemo aka egisipiriyanse sibyo rero icyo gihe nkanjye mbibona mbyara bwa kabiri nagerageza kwiyitaho ubwa mbere ntabwo yitagaho shanu kuri ntabwo nabyibuka ntabwo nambaye ibintu bisekeje biri aho ngaho ni kuri biraho tutamenya ibyo ari byo icyo ubonye iba impaye amahoro noneho sinari natekereje no kugura imyenda ntambaye wenda amapantaro ari kuye binini amakanzu aguhaye amahoro amakanzu ni mabi none se iyo ugiye konsa bisaba kuzamura byose uba ukeneye imipira niyo mpamvu biyambara turwanya amarangi iyo wonsa ubu bwoko bw'umuntu ufite akamashini mbade kubivuga duseka ariko nibyo yego ubu umeze nk'umuntu ufite akamashini ndakonda kaba karimo mu mubiri wawe gakora amashereka ubwo bushyuhe uri hoti noti tu hoti tu handa ariko uri hoti nagize muri tu hoti tu handa apana kuba hoti muri ntabwo ushobotse apana kuba hoti muri ubwo buryo hari abantu bamwe ngo babe hoti muri ubwo buryo nyine ubushyushye haba hashyushye cyane nk'uko kirima yantengushye buri cyose kuvuga nk'inkweto cyuho akazuba gatangiye kugenda imana ishimwe byambayeho n'agahuma mu nda urwego rero byafashe urumva ariko tugarutse kuri ibyo nyine umubyeyi ubushyushye ukeneye ikintu kiguhaye amahoro gituma uhumeka gituma umwana ntarira uhita uzamura ukamwonsa rero ntabwo uba uri konsa bivuze ngo amashereka nakumenekaho ku mwenda umunsi wose n'ejo buke aba kumeneka amashereka aranuka iyo yagiye ku mwenda ntabwo bivaho oya iyo umaze kubifura iyo utarafura ariko ntabwo iyo yumiyeho haranuka ntabwo ava uzi nk'ubu ngubu amashereka nk'ubu abaye menshi akahinguka inyuma ikizinga ubu tukibona kandi ahita aza gutyo akahita amenyeka rwose kandi ntabwo ibintu iyo uri mu rugo icyo gihe ako kanya kwambara isutiye uyambara abashyitsi baje
Imusi kuvuga ibintu mu mazina yabyo. Kuvugisha ukuri. Ariko ibuka gukuramo umwenda. Ibuka gukuramo uwo mwenda umese ahantu waryamye amashekarano kuyo yumye ku buryo umuntu ashobora kwinjira mu cyumba agahita asubirayo nta mbashe no kugufasha. Icyo gihe rero nanone wibuke ko wa muntu mubana nawe wishyire mu mwanya we njye ndavuga impande zombi. Ntabwo turi kwataka abagabo cyangwa abagore. Niba uwo muntu mubana aje kukureba n'ubwuzu aragukumbuye umaze ibyumweru bibiri wenda ubyaye murabonana ariko mva ashaka no kuguhobera gusa hari wenda izindi nshingano utakubasha gukora ako kanya niba waratinze gukira arumva ashaka kuguhobera akwiteho akubitana n'umupira w'ishyira mwuzuyeho ibizinga by'amashereka ahantu hose uwo muntu arasubirayo nasubira ajye ku kazi ahure n'umwana uri hot umva umeze neza wateguye uhumura uri ku cyangwa umubwira ukuntu asa neza ukuntu ameze neza bya binakumbuye wende we yanagiye disi kuko urumva mwe nta yazindutse rero sinzire ntabwo mubonana sha nyine bisaba wa muntu uri committed yego rero natwe nubwo turi muri ibyo ngibyo ujye wibuka ko ntabwo ubuzima bwarangiye kuko wabyaye ntabwo bivuze ko uhora wambaye nabi ntabwo bivuze ko uhora mu bitenge iteka ni amahitamo yawe niba ubyambara ariko ndi umubyeyi w'abana babiri niyambara ikoboyi na supuresi n'umupira biryoshye cyane biryoshye urakoze sinabikubwiye harya nakubwiye yiteho nawe uyiteho wibuke ko yego nabyaye ariko se ubundi ababyeyi benshi iyo banabyaye baba beza kurushaho sibyo sibyo rato ako nakanyuzeho ariko urumva nyine uyiteho yego kuko nubasha kuba watangiye gukira wambare neza uri mu rugo wenda abashyitsi nibaza nabwo ubusa neza woze ndahamya neza kumubwira ati mfashe umwana njye muri dushe ntabwo yabyanga n'umuntu udashaka kugufasha ntabwo yabyanga ntabwo yatinyuka uzi yahereho yakana kandi nawe abibona ko nyine ukeneye kujyamo urumva rero nawe gerageza nuko bimeze gutyo ariko ntuterere iyo cyane ngo wibagirwe niba uyibagirwa burundu none uzajya ubona ukuntu uzajya wera muri miruwari kwiyanga noneho byikuba inshuro icumi n'akagahinda noneho ntigakire burundu ariko nibura iyo utangiye kwiyitaho birafasha yego birafasha pe ku buryo uba usa neza uba uri no mu rugo ukaba usa neza ukazasubira mu kazi umeze neza yego hari igihe kuko uri mu rugo nyine gahunda ni papese nuko papese zose nyine imiti yose yabaye korogati imiti yose yamenye byose tubyita papese nubwo ari burandi imwe wenda uri gukoresha moni uri gukoresha bebi sitepusi uri gukoresha evi ubwoko ubwo aribwo bwose mami lavu bonjo ya za zindi zose uri gukoresha sinzi iyo ukoresha ariko noneho ibyo guhindura umwana nibirangira umwe ugiye umwana asinziriye gusa nawe ipimpinge use neza wisiga karabero agatiro nimubishoboye wambare ka kenda uzi kakurekwe icyo gihe urumva ubusiteye nabi ku rwego utifuza kuko inda imeze gutya kandi umwana yavuyemo nta egisikizi ufite ntakundi byagenda ntiziranagenda n'ubu ntabwo uhita igenda nyine iyakire wumve ko hari ikintu wakoze mu buzima warabyaye wakoze umuntu ndi kuvuga gukora umuntu ukagira ngo wamubonye ariko nyine urumva wabyaye umwana iyo ndi mazima umwana amezi icyenda iyorohere nawe ntiwiyange kubera ko ubyibushye kuko niwiyanga ukajya ubona umupatina wawe uvuga ngo ubuse nkunda gutendere ukuntu none nawe utangiye kubyimushyiramo wamugana natangiye kose wamugana arasate kandi wowe wabizanye wenda nta nubwo mugenzi wawe yari yabibonye cya kibazo wambajije rero wa muntu ntabwo ubiryoha kuba wakwegera umuntu utari confident wenda wabyibushya ni no kubona ari byiza amataye yaje urabona bimeze neza ariko wowe uri gufokasinga ku bibi gusa uzi ko hari igihe umuntu aba atari mwiza mba bari gukoresha igihe amara igihe umuntu aba ari mubi ariko umuntu yakubwira ukuntu ari mwiza ugatangira kubona ari mwiza nta bantu bitaramera ndabazi akabikwemeza mpaka akakwemeza ko kubera iki uwo muntu nyine arabizi ko ari mwiza ibyo bintu uko yiyumva utanga urugero you set an example y'ukuntu abantu bagufata nubwo iri umugabo wangwe nsigaye meze
Yego ushaka kuvuga ati nkeneye gutakaza ibiro ndumva nshaka gukora nkatakaza ibiro. Yego. Biri normal. Ako yikubwira ngo urasa neza igihe woze. Nkaza. Niyinda. Ako se wakwakire comprime. Eh? Nti urakoze. Urakoze none ni byiza eh? Karambere kano kano. Eh? Kubera ko iyo ubwo wagize izo nshingano z'umwana uracyafite inshingano zo kuba umugore eh uracyazifite witerera iyo rero ngo wumve ngo byararangiye cyangwa se umugabo hari n'abantu babyara focus yose iri ku mwana ni byiza ariko ibindi byose yakoraga byasibamye ku mpande zombi yaba ari umugore cyangwa ari umugabo niba ari umugabo tuvuge ku mugore akiri muri y'amezi ari mu rugo afite konje ageze mu rugo akunyuze hafashe umwana aramusuhuje arabigize gute amazi cy'umwana atagusuhuza koko akunze umwana ari kubikora atabizi akumbuye umwana cyane birumvikana ariko ntuzasimbuze umwana mama we kandi iryo kosa ntekereza ko abantu benshi barikora yego batabizi nusimbuze umwana mama we mama we azafuye n'umwana kandi ari umwana we kubera iki kiremwa umuntu turikunda dukunda kwitabwaho dukunda kubwirirwa amagambo meza ujye ubyibuka niba uri umugabo n'ibintu n'inshingano zoroshye cyane ujyanije nizo bayisigayemo uze umubwire uti wiriwe umeze ute umeze neza okay none reka tuboze n'umwana basaranga tangira kuri mama kuri mama yongera ku mwana kuri mama ibyo bintu ni byiza cyane hari n'inshuti zanjye tujya tuganira ugasanga ariko atahasha mwebwe wenda mugira aba partenaire aba bafashe njye nta nubwo nta nubwo azi na pampezi umwana akoresha ubwo ukakoresha nta nubwo azi no kumuhindura nta kintu na kimwe azi niba utabizi gerageza ubyige kuko abaye umubyeyi niba warahisemo gutera iyo nda iga n'ibindi byose bijyanye n'umwana iga n'ibindi byose ndabivuga na seka byumvikanye okay ariko ntubarakaranye urumva sha birababaza iyo umuntu akora izo nshingano zo kwita kurera umwana biravuna biravuna pe iyo ubikora wenyine rero biravuna kurusha kandi bitwa ko ufite umuntu wakagombye kuba bigufasha rero wiza ureprosha ngo umwana ko asa nabi ko atoze ko atagize gute ko atagize gute gira inama y'uburyo byaba bikwiye gukorwa ariko nawe ugira icyo ukoraho icyo ushoboye niba utinya hari abantu batinya gufata utubebe duto bagatanya kumufata akoze bivuge sibyo ubitinya ukote ndumfite ubwoba bwo kumuterura ari muto ariko ndaguhagarara iruhande ntacyo nzajya nguhereza isabune ibyo biba fani mukabikora museka akanagusereza ariko nuvuga ngo ntacyo mugende mumwoze murangiza mumbwire ntabwo wakominitse ibya communication ntabwo nyine waguye umuntu ngo njyewe ndumfite ubwoba bwo gufata umwana ba vulnerable n'ubu umugabo nta kibazo niba ufite ubwoba bwo gutinya impinja ntoya ufite ubwoba kumubabaza n'ibindi erega mama we ni ubwa mbere ntabwo yagiye mu ishuri ryo guterura impinja mwembi muri mu cyiciro kimwe bimubwire mufatanye mubwire ati ubigenze gutya hanyuma umubyeyi w'umumama nawe niba umugabo waje guterura umwana wimufata nk'igitambambuga yego ngo ya wimufata gutyo ya utamubaza oye mureke nawe ari kwiga nkuko nawe uri kwiga kuko uzi ko hari abantu banga ko abagabo baterura abantu babo utamubaza uri kumukanda cyane urumva umuntu akubwira gutyo nawe wagira ngo yego wabivamo nta muntu ukunda gufatwa nk'igitambambuga ni papa we ntabwo ari bumubabaze nta mukubita hasi nta kintu amukorera aramukunze cyane nk'uko nawe umukunze ubwo afite ubwo bwuzu yego hari ibyo yakora nawe kuko wenda atazi ariko bimenya uburyo bimubwiramo mubwire ati noneho nabonye wenda bimufasha gutyo bimubangamira sa n'umufata gutya uri kumwerekera ariko ntumukomeretse hoya nshuti yanjye ntabwo ari intambara ntabwo muri guhangana ngo umubyeyi mwiza ni uwuhe murimo sibyo umva iyi topic wayivuga ntuyirangize ariko hari akantu ka social media urumva twavuye mu rugo noneho mu rugo bimeze nabi umugabo ari kukubwira ngo ntuturasute nkatwe mu kazi mu nshingano tujyana social media turayikoresha tuyikoreraho n'akazi twamamariza abakiriya ibintu byose ukoze ifoto hari ibyo uri kwamamaza comment ya mbere si ubwurangano ute mbega umubyeyi wabyibushye dore amatama Dorinda arabizi si ngiye mpita nkubwira nti ndabizi arabizi hari n'inshuti zitamenya ibyo zivuga yego
akabivuga atampamya ko na mutima mu baba bivuga ntawo ntawo vraiment yego gusa warabyibushye suguranganote rere yego rere umuntu umaze kubyara wowe kungana gutyo warabyaye buya gusubije gutyo wakwishima ntabwo ari kumuntu abananiwe kuvuga nabi rero ariko nyine menya ibyuvuga kuko hari igihe ushobora kubivuga ugasanga murangana kandi wowe nta excuse ufite sibyo rero njye mbivuga bishyengo iyo ubimbwiye nka gutyo tungana batanu ndetse ko nakoze umuntu what's your excuse agasakazimeka seka sibyo ariko mu by'ukuri uba ukomerekeje umuntu yego rero ujye umenya ibintu ubwira umuntu si uburangana ute sukurangana ute se nyine urabizi ko yabyaye wenda niba uri umuntu watereye iyo nawe nturere iyo ngo uhite wibagirwa ibintu byose ureke kwiyitaho ushobora kumwasha ariko niba wabanje no kumwumva hari abantu baba bashaka kubyibuha bakaba babishaka pe akabyibuha byibuha wa mugani wowe uri kumubwira ko ari ibintu bibi byamubayeho kandi we nicyo yifuzaga yego iyo atari umuntu ufite icyizere gihagije bahita kubati nibyo nshaka hari igihe akabika akamukora gushora ijambo rirababaza ntirugibagirwa cyane ijambo ririca cyane noneho wowe uri gushyiraho iyo komenti ntunamuzi ntuzi n'ibibazo afite mu rugo ntuzi n'impamvu ari kubyibuha wasanga impamvu ari kubyibuha ari siteresi wasanga ataryama wasanga oya ibibazo byinshi arimo aranonsa arimo aragira gute kandi ni ibintu bisanzwe ko umuntu abyibuha hari bamwe babyibuha cyane hari bamwe bananuka cyane iyo babyaye ni imibiri y'abantu itandukanye hari bamwe ako kantu si nkibagirwa hari ababyeyi bamwe bagira amashereka iyo babyaye hari abatagira amashereka iyo babyaye ni ibintu bisanzwe banza wumve impamvu atarimo kumwonsa nubwo bitakureba ndetse si byo ubundi hari ibintu biba nubwo bitakureba ugaze umuntu wenda muhuriye kwa muganga ntuzi ibibazo afite wenda arwaye indwara ituma atabasha konsa umwana ntabyemerewe numva amakuru mfite neza ariyo iyo umuntu arwaye sida ndumva atonsa umwana ntabwo mbyibuka neza nanjye ariko ndumva ari byo wenda hari ubundi burwayi afite wenda yabuze amashereka burundu bibaho rero wikwigira expert muri ibyo ngo ngo ubure se wagerageje ibi ngibi ngo ubure hari ababyeyi muhurira kwa muganga ujyanye umwana kwa muganga urahangayitse urarwaye wenda uraye n'ayo majoro urananiwe hari abantu iyo bameze gutyo nkanjye mba naniwe ntabwo mba nshaka kunshyiraho izindi stress umuntu araje kukumana uwo mwana amata ntabwo muziranye ntabwo yakubwiye waramutse ntabwo yakubajije ese umwana wenda n'umuhungu n'uwo ari umukobwa nubwo nabyo bitamureba nta kintu na kimwe azi kukumana ntabwo ufite umwana gutyo mva hari abantu kwa muganga urumva ugasanga uri kwinjira mu buzima butari ubwawe ukinjira umuntu utazi ikibazo afite ukinjiramo wigize ndabizi ngewe nyamara wasanga nawe utabizi wasanga nawe hari ibyo utazi hari ibyo udashoboye ni byiza gukosorana yego baravuga ngo umwana ni uw'umuryango ni byiza gukosorana ariko niba umwana muhuriye kwa muganga n'umuntu niba ututinyuka kumubaza ngo kuki atonsa mu by'ukuri ngo uko utamwonsa nibyo nahisemo kukumana ubwo se zazana kabiri ni na mpamvu ananutse ngaho ni mu nyungukire ako nsizo nkuru wa mugani ziba zimureba mba ndikwigana n'imvugo y'uwo rero kuri social media nuko ndi kurondogora nkajya no mu bindi kuko ni ibintu binini cyane kuri social media mu by'ukuri reka nitangaho urugero ntago nzi wenda wambonye kuri televiziyo wanyumvise kuri radiyo nkanjye ukora wenda uwo muntu akoresha social media wamubonye ku mafoto hari imaje dufatamo umuntu bitewe n'uko tumubona ni uburenganzira bwawe nibyo ariko si uburenganzira bwawe gutinyuka gutuka umuntu ku rubuga rwe umufollowinga niba ibyo ashyiraho utabishimye unfollow niba ubona hari icyo wamwungura hari nk'abantu bajya banyandikira bakamubwira ati hari umuti nzi wagukiza ibiheri abo bantu ndabakunda cyane urumva nabivuze neza yego ariko hari undi wese ngo wego ko mana ngo mbega ibiheri ngo usubwira sute urumva abo bantu babiri ukuntu baratandukanye cyane yego ufite opiniyo yawe ariko opiniyo yawe
nanye mfite uburenganzira bwo kuyakira cyangwa sinyakira kuko ni ku rubuga rwanjye. None niba ari umubyeyi wifitiye ako depression. Iyi social media dushyiraho image iri parfaite, nta muntu ushyiraho ibintu bibi yahuye nabyo, ni bake bashyira hanze intege nke zabo. Niba mpostinze ifoto ndayipostinga nagiye ahantu heza. Nashatse umusaya wanjye. Nashatse umusaya mwiza. Nariye ibiryo byiza. Nagiye ahantu heza. Social media niyo image zaduhaye. Noneho usange uwo muntu niba yibereye, wenda yavuze ati uwo munsi numva nikunze nakuyemo umupira w'ishyirahamwe, reka mpostinga agafoto. Yego sha, wari kubona yakoze ibintu byiza cyane. Comment ijana za mbere, wenda niwe umuntu azigira. Rimwe na rimwe natwe tujye tumenya ibyo tuvuga, abo tubibwira, kuko ntabwo ubuzi uwo muntu eta arimo. Uri kubibwira n'umuntu ari gusoma message, ngiye buriya ntinya message, ngiye ngo urabizi. Yego. Ngiye ndaguhamagara nkumva mudu urimo nkabona kumenya ibyo nkubwira uko mbikubwira. Kenshi urabizi. Kubera ko ushobora kukwandikira message, wenda mbonye ifoto yawe cyangwa mbonye video kuri Rose TV Show, mbonye video, hari ahantu wenda utakoze ikintu cyiza. Yego. Mise nandike. Ese we, buriya muri message wenda uri muri eta utabasha kwakira nibyo bintu ndikukubwira cyangwa uri bubyakire kuko ntabwo biri bugufashe. Rero niba ujya kwandikira umuntu ibintu, ujye wishyira mu mwanya we, si ibintu ngiye mbisomye kuri njye byanezeza. Tugire ubumuntu kuri social media, hari abantu za Twitter, za Instagram, za Facebook, za TikTok n'ahandi, abantu bishisha mu isura y'izina ritazwi kuko atashyizeho izina rye, akerekana n'ubugome bwe bwose. Umva uwo ari we. Abantu bakiriye nyine ko kuvuga nabi biri normal, gutuka umuntu ari bisanzwe. Ntabwo nzi iyi si tujyamo n'ibikomezaho izagana. Byaba bibabaje, biza biteye agahinda cyane, izaba ari isi yo gukomeretsanya. Rero niyo mpamvu usanga hari abantu bamwe bapfa biyahuye. Kubera iki? Hari umuntu uri bubwire ijambo rikamukomeretsa, ariko uwo muntu nta we kuko utishyize mu mwanya byakubabaza. Ni gute se ugiye kwiyahura ngo umuntu yakwanze? Gute se wowe kuri wowe ntabwo wakwiyahura kuko umuntu yakwanze, ariko uwo muntu kuri we ni ikintu gikomeye mu buzima bwe, ni ikintu nyine cyamuremereye. Niyo mpamvu ubona ko hari kubaho gushishikariza abantu gufunguka mu mutwe, kwita ku buzima bwo mu mutwe bw'abantu, kuko burahari. Abantu barashize, abantu barashize, abantu bafite ibibazo, barashize mu by'ukuri bafite ibibazo byinshi cyane. Hari umupsikologa tujya tugirana ikiganiro yambwiye ngo depression ni nk'umuvuduko w'amaraso cyangwa se mwinshi cyangwa muke, ukurya gahoro gahoro na depression izamuka gahoro gahoro, utangiye wumva unaniwe, wumva ushaka kuryama, wumva ibintu wabyanze, wumva udashaka kurya, wumva isi irayanze, wumva ubuzima bwanze, ukikura ku isi. Ibiza gahoro gahoro gahoro. Ako kantu rero kagenda kakwinjirira gahoro gahoro, ni indwara yinjira bucece. Umuntu mushobora guhura yapostinze ifoto aseka uyu munsi, ejo agahita yiyahura kuko afite ibindi bibazo byinshi, kandi isi turimo ntabwo imufungurira kubivuga. Rero yabivuze turamumwanjama, turamutuka, turamuseka, turagira gute ngo ni indwara ngo z'abantu bo hanze ya Afurika. Yego. Hari abavuga ngo abazungu, ariko abazungu hari n'aba bari mu zindi, mu bundi bwoko, Abahinde, Abashinwa, ibiki. Rero ntabwo ari indwara y'abantu bo hanze ya Afurika. Abanyafurika yego turi tafu, twahuye n'ibibazo byinshi nk'Abanyarwanda. Noneho twanyuze muri Jenoside, twagize ibibazo byinshi ku buryo twahuye n'ibintu biremereye cyane, ku buryo noneho bya bindi bitaremereye cyane tubica amazi, twumva nyine niba ari agombye kubabazwa nyine nako kantu, niba ari bariyeri umuntu aba yarashyizeho sinzi, ariko icyo kibazo kirahari kandi tukitewe n'ukuri. Cyane cyane nk'iki twavuzeho, ababyeyi babyaye aba yagize umugisha, nibyo. Niba utabisobanukiwe usobanuze, usome, ubaze mbere yo gucira umuntu urubanza. Yego, yagize umugisha, yabyaye umwana. Yego rwose ni byiza, hari abababuze, nibyo. Yego yamutwise abishaka, mugeza mu mezi icyenda byose, ariko ntibikuraho ko ari uburwayi. Kandi uburwayi, none se iyo urwaye malariya uravuga ngo kuki nayirwaye? Nabyo ni uko nguko. Yego. Rero ahubwo tumenye ibimenyetso byabyo ni ibihe. Nge nakubwiye nk'ibyanjye nagize, buri mubyeyi aba afite ibye. Tumenye ibimenyetso byabyo ni ibihe,
dufasha uwo muntu gute none n'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe batangiye babishyire hanze cyane babivugeho bimenyekanisha abantu bamenye ngo babasura hehe bakabafasha hari amakabine akora rwose umuntu ukagenda ukakonsulta akagufasha hari ababyeyi bagufasha ariko nanone twirinde natwe ushaka gufasha umuntu tumukomeretsa mu by'ukuri yego ndashaka kugufasha cyangwa kukumva ariko mu by'ukuri sindi kugutega amatwi ndego ngo ngibyo ngibyo ndabizi nange nabinyuzemo ariko buriya biriya akenshi n'ubutesi n'ukura biza oya kubera ko wowe niba warabinyuzemo nk'ibi ngiye navuze nanyuzemo ushobora gusanga hari umuntu uri kubinyuramo nkanjye neza ariko dutandukanye ubuzima bw'imibereho yacu dutandukanye imico uburyo ari kubyakira bitandukanye n'uko ngiye nabyakira urumva rero muri make ni ikibazo gihari gikomeye ariko tudatinyuka kuvuga kuko nta nubwo akenshi umubyeyi ubinyuramo abazi ko ari kubinyuramo nicyo kibazo ntabwo ubuzi ngo mfite depression keka nk'ubwa kabiri nk'ubu narayirinze kuko narinzi ngo iyo igiye kuzabimera gutya iterwa n'ibi ibintu nk'ibyo ariko mbere ntabyo narinze rero reka dureke gutegereza tubyaye abana batatu bane batanu umuntu abone gutangira kwivura cyangwa se kutinyuka none natwe mu muco wacu dutinyuka kuvuga ikibazo kugira ngo nanone usabe ubufasha urumva iyo mbivuga umuntu abantu bari kumfasha yego ariko iyo utabivuze nanone ukabigumana urumva nanone ntabwo umuntu abimenya rero niba ufite bimwe muri ibyo bimenyetso mvuze njye nanyuzemo cyangwa se ibindi handi rwose utinyuka urebe umuntu ubibwiye umwete numva ntameze gutya na gutya ndakeka bimeze gutya na gutya niba ngombwa mushake n'ubufasha nukuri wewe wakize gute anto harya simbizi banza ndarije ubanza umwana yarakuze amajoro akagabanuka kuko umva sinari mbizi ko ndwaye rero ntago nari kujya kwivuza nabimenye afite narakize urumva ashobora kuba yarakuze nanjye nkakira yego urumva durere zigenda zigabanuka zo ku mubiri zashizeho umwana natangiye kurya mu gihe kirekire ntangiye kuruhuka bimwe mu byabiteraga byatangiye gukemuka ndabona urukundo ndekuruhabwa noneho bongera mbagiye urumva n'utuntu duke tuba dukenewe ariko icyo gihe nyine maze kumera neza ko naravuze ko uziko nari naragize depression nibwo nabimenye ntabwo ariko nari mbizi pe yego birababaje nyine ariko nanone ni experience amahirwe tugize ni uko ubitubwiye bishoboka ko hari n'undi muntu utarabigeramo wenda urimo no kwitegura kubyara muri iyi minsi cyangwa se kuburyo nabo bazajya muri ibyo bintu bazi neza ibyo bagiye kujyamo byaba na byiza cyane iki kiganiro mucyumvanye n'umutware wawe kugira ngo nawe azamenye nyine uko ari buze kuza kugufasha ntazumve yuko ari ndakeka twagaze gukanda gusa ku mpamvu zawe ntabwo twabujije abantu gukanda ahubwo ukandwa amenye n'izindi nshingano amenye n'ibindi bintu ko bigomba kugenda kuko rwose ndahamya ko hari aho byatugeze mu gihe wari ufite depression wajya gurira cyane hari n'igihe umwana yariraga nanjye nkarira ndabizi ko hari umuntu uri kumva Antoinette yaraza yabona ndi kubivuga ati kumbe nyine niyo mpamvu ndi kubivuga kuko ndabizi ko hari kwihagararaho tugira ahubwo mfite personalite runaka ngomba guproteja ntabwo ngomba kwerekana intege nke zanjye ariko ntabikubwira wenda nujya kubyara uzaba uvuga ati sha ndakeka bino bimenyetso cyangwa umpamagare sha harya byari bimeze gute uba ufite depression ko numva wagira ngo niyo dufashanye cyangwa undi muntu nawe aka kanya uri kubibona rero ntekereza ko kubivuga ntabwo ari ukwishyira hanze ahubwo ni kugira ngo niba nawe uri kubinyuramo njye nagize amahirwe ndabimenya menya ibyo ari byo ntangira kubisomaho ariko wenda hari igihe waba utabizi kugira ngo niba uri kubinyuramo ubimenye cyangwa niba utarabinyuramo uzabimenye niba utari uzi uburyo wafasha umuntu umenye uburyo wamufasha rwose gusa ubu ntiturangije ni ukuri pe navuze koko kajya kukugurira akantu kugira ngo byibuze tumanure ivumbi bwa bushyuhe ntabwo iwe agiye ariko hatangiye gukonja izuba ryaje wakoze cyane kuntumira iyi ni topiki nziza batekereje biranatangaje kubona wayitekerejeho kuko abantu ntibayizi iyi depuresiyo ntabwo izwi cyane imwe muri depuresiyo
ihari nini cyane ariko abantu bataganiraho. En fait ikintu cyatumye nanatekerezaho nuko cyagiye tugeze kubivugaho nkakubwiye kuse kuki tugeze ubimbwira. Kuki utambwiye nyine menye urumva sinze ngufashe kuri cyo ngomba kugufasha. Nanjye sinze ngomba kugufasha gute. Cyangwa se nkumva muri bunseke kuko nyine. Ti ni gute nyine? Navuze Anto ni gute. Kandi njyewe nzi ngo ushongore n'ubukaka ni gute atinyuka kugira. Nzi ko ubufasha bwose ari njye ubusaba. Reka nguhe urugero ufite sindi marene wawe. Nako kantu nyine kazamo kavuze se. Ubuse ni njye kumusaba ubufasha. Yego. Ubusare ni njye wakagombye kumufasha. Ukihagararaho nyamara ukeneye ubwo bufasha. Urumva nyuma narabikubwiye nyoro nka nakugasha ndumva nameze neza ko nibyo. Reka nze dukore ibi nibyo kuzi byamfasha ngewe. Cyangwa tukaniganira gute ariko tuko yego. Ibyo rero sorry ibyo ngibyo bijyana narevu y'ubucuti wenda abantu babagezeho uburyo wisanzura kuri uwo muntu cyangwa uko narabikubwiye ukabyakira. Uriyo mbikubwira ukambwira uti akose hanto ni gute udepumbuse bamama bacu ntibatureze buse wabonaga hari ikibazo nkweta nk'ubwira gutahana ariko uzabikubwira kuko nari kuba nzi kuri bunciro rubanza. Urumva rero nk'uru rugero reba ahoze turi inshuti cyane ariko icyo gihe sinigeze mbimubwishwe ntabwo nari mbizi kubera iki nanjye sinari nzi uburyo ngomba kubivugamo numvaga bari mu nseke numvaga ntabwo nari nzi nyine ko ari uburwayi mfite numvaga ibyo byo byose nanjye ndi kuba umubyeyi gito ndi kuba umutesi ndi kuba indangare ndi kuba bya bindi byose utangira kwiciraho urubanza nyamara urenga reka tugabanye ndumva ari pati wani na pati tu ntabwo wabisoza iyi topiki ntabwo wayirangiza. Urumva nagize iyo inspiration nyine ivuye kuri wowe kuko byarambabaje nyine ngiye personnellement yarandakariye cyane ni gute ubugini wakeneye ubufasha ubizi neza ko mpari nta n'ikintu ndimo ngira ngo nta n'ibintu ndi gukora cyo gihe niyo byari kuba bihari kandi ntabwo nari kubura umwanya wo kugira ngo nze kuza gufasha. Hari n'abandi bameze nk'uko ngo kwa mugana ushobora gusanga nawe ufite inshuti yawe ufite umuvandimwe nk'uko hantu yabivuze mufunguke nyine tubivuge wa mugani mu gihe ukeneye ubufasha ubivuge aho kugira ngo udeprime uri wenyine kandi hari abantu bakagufashije. Hanyuma niba nanone uri ufite umuvandimwe gutyo wabyaye n'ibindi musure kenshi hari igihe yatinya kubikubwira ari muri leta nk'iyo nari ndimo ariko uhari ukabibona ukabavuga ati uyu muntu ibyo byose namufasha gutya mbese ni impande zombi icyo nacyo nicyo kuko wamugana inshuti natwe two guterera icyo dusura ababyeyi babyaye kugira ngo wamugane umenye uriya rega iyo umuntu muri inshuti niyo umurebye mu maso umenya yuko hari ikitagenda. Hari ibyo ntakubwira kuri telefone ariko turi kumwe wenda nakubwira wenda nshobora no kukureba nkahita mbibona nkavuga ko urananiwe yego nkatwe turabireba naho n'ubundi ukabimenya se mu maso kurushye uko bimeze rero noneho urumva umuntu muri kumwamugani bihita byoroha. Reka turekere nanone n'uwo mushuti wanjye wundi nawe wamubwiye yuko we byari bigiye no kumusenyera kuko umugabo yamubwiye yuko agiye ati buragiye kugenda gisohokere njye barimo arabona naradumbaraye arimo arabona ameze nabi wikorera wowe ubwawe. Urumva wamubwiye yanze kumubwira ngo bajyane kuko abona yuko nyina ari inda nyine we yataranabyara afite inda nyine naratekereza yuko naza kuza kumubwira ngo ari buze gutaha mu gicuku ameze kuriya nyine we ameze nk'aho yamugiriye impuhwe kumbura uwo muntu anywa ariko umubihirize hasi tipe iba yuko mvayo yamugiriye impuhwe hari n'umushiha abadamu batwite tugira iyo dutwite utari ngombwa kubera ko hormone zawe ntabwo uba uzigenzura usanga amarangamutima yawe ari kugukinisha gutya ngo kora ibi byaha urumva rero byose ni byiza ko tubimenye. Abapapa bafite akazi kenshi ko kwita kuri aba babyeyi baba igihe umubyeyi atwite mu by'ukuri ariko n'ababyeyi bakagira akazi kenshi ko kuvuga uko biyumva kugira ngo uko bari kwitwara kutumvikana nabi. Ok umva wabisobanuye cyane kandi neza Anto reka ngushimire cyane wakoze nawe ndishimye cyane kongera kukwakira none turimo no kuganira kuri topic nziza nk'iyi ngiyi urakoze cyane. Hanyuma ababyeyi mufite abana nabahaye ibyumwe bibiri mu byibuke mu isaro na sari ni ikigo cy'inshuke twakira abana kugeza muri materineri ya gatatu kuva ku mezi atandatu waza ukabasiga muri creche abandi bakajya kwiga umva tubitaho neza karibu uzaza ugerageze wakunda uhagume nubona bitavamo nta kibazo bigira ahandi ni ibintu bisanzwe rwose ibyumwe bibiri by'ubuntu byigerageze ndabiguhaye hari n'icyo ubona ndaba ufite umuntu uri bumufashe umwana muri ibyo byumwe bibiri waza ukagerageza
ariko uziko ari byo wenda mu gihe kirindire ko ari undi muntu wenda uzaza kugufasha ariko ushobora gutangira ugerageza bikarangira ukomeresha muhendo nyizi ko nibaza ntabwo bazagenda anto wakoze cyane rero wakoze nawe musuhuza bo mu rugo tusuhuze abatware ijambo rero ryaryanga niyo mpamvu njyemba numva tubugomba icyubahiro ahubwo basinzije umutwarwa numva nazi ukuntu bimeze bye bye topic